Ni siyo wa mahenda yizi kandi ndayizirikana. Gusa icyo nkusezeranije. Humura.
I'm going to go to the house. Nta kundi ariko yawurumva nyine tuba dusabwa ko kwitwara neza hari abantu baba bizimiza bakicyura badatekereza ku miryango yo kwa ba sebukwe burya umuntu aba agomba no kugitekereza kugira ngo ugahesha umuryango wa Bigaruka icyubahiro ariko n'umuryango wundi washatsemo nawo ukoresha icyubahiro icyo bigatuma witwara neza ariko se wenda kuvuga ari ugutaruka numva umeze nk'umuntu ukumva ibibazo byose uri kumbaza nkurikije ukuntu twatangiye tuganira mbese nkurikije ukuntu twatangiye tuganira ibibazo byose uri kumbaza umeze nk'aho hari nk'amakuru wenda wakandagiye cyangwa se ushaka nimba ari nayo wakandagiye wansangiza oya nayo ahubwo buriya mba ngira ngo tunaganire ngira ngo urabizi ko maze iminsi hari amatraction nakira bantera ubwoba bagira bate imitungo yacu ngo tuzagira nubu nkaba ntaramenya n'uwandika izo traction mba ngira ngo just tumenyane tukurushaho kunga ubumwe nafashe unantize n'amaboko mfashe kurwanya uwo icyo nicyo wakavuze wenda tugaheraho umuntu agufasha ariko nyine ukakivuga nk'umuntu uvuga ngo bofre ufite ikibazo a ufite ikibazo b ufite ikibazo c se wabasha kumfasha ariko kuruta ku approaching umeze nk'aho icyo kibazo ahubwo ari ngewe nizere ko atari bya bindi by'imihoro bavuga igondamye imibare ikarakara hagaryo mbose nko kiste kuko icyumweru kigiye gushira kutari kuma yawe ziriya mpapuro kuko wamba bari hari kubura ikigo ntako ntagize nkubwire ngo ntako ntagize ariko ntabwo uzi isi wamaye ukuntu ikomeye ariko se ni isi ikomeye ite kujya muri ofisi usohoramo buri munsi buri muri ofisi ubwo kujyamo hariyo ugakurura akadokima utudokima tungaye twari ukareba niba handitseho imitungo ubundi ugahita uzana dokima ko kubyina ibintu bikomeye ofisi twayibonye hanyuma ahantu hanini ho kubika kandi akenshi mba ndi kumwe na bosi iyo asohotse gatoya ndagerageza ariko mvuze ngo kuzifatisha ziriya dokima asanga yarazisize no mu mubiri wabwirwa n'iki ko ziri hariya ubuse izira dokima zose zo mu ofisi warazirebye umunsi wa mbere wa gatatu wa kabiri na gatanu buri munsi nta ndebye gusa ntabwo nyine ntabwo hose ndahazenguruka neza hari ahantu nka hatatu ntaragera aho ngaho rero ntuzi ariko aho ngaho aho ntuzi kuhagera rero nibyo bigoranye tuhuye iki abahari kandi ni ahantu ubona ko ari imbere ye cyane ariko ubutaha mbisezeranyije ko ubutaha ni nkuhamagara reka mbwire kirisite mbabarira urumva ntabwo ari byo mvuze gusa urabona hari ibintu bigenda bihura amatarakite amafoto usomana n'izindi nkumi reka twe kubyitindaho cyane umeze nk'umuntu ejo wabaye nk'uvuganaho na patrick
Nubwo twavuganye kuri telefone ariko ibintu yambwiye ntabwo nabashije kubisobanukirwa neza. Numvaga ari kumbwira ko ngo bamutumyeho ngo akaze iwanyu mu rugo mukaganira ngo ariko ukamera ngo ukajya umushinja ngo ibintu. Ese hari murabona hari umwanzi wabatera aturutse kuri twebwe kuko ubwo nanjye ndabihuza n'ibyo uri kunganiriza nkurikije n'ibyo nawe yambwiye. Numva nk'aho murimo kuturya igisata burenge muratuneka nk'ibiki koko. Hari ibyo mwikeka se? Bo, ntabyo twikeka ariko buriya umuntu iyo ari muramundi hari kesi utapfa kuzana n'umuntu. Anyway, kwari ukwiganiza. Nimba ari nako mubitekereza rwose mubitekerezeho kabiri icyo kintu mukihore. Kwari ukwiganirira ariko ajya bavuga ngo n'umugani ugana kariho kandi urumva twereka inzu ngo ahishe umwotsi gusa ari igihe umwotsi uba utaragaragara ngo umenye n'inzu waturutsemo iyo ariyo ariko nsoke reka tubyihorere tuza icyangombwa ni uko twibanira neza tugakomeza tukitwara neza. Ok, gusa njyewe I'm sorry gukoresha iri jambo nshobora kubihanangiriza kugira ngo umubano wacu urusheho kuba mwiza. Nta mpamvu yo kutwihanangiriza keretse noneho niba ibyo navuze hari ahantu bigenda bikagutusha. Ntabwo ari icyo bishatse kuvuga kuko n'uburyo twaganiriyemo uburyo buri hypothetical na njyewe ntabwo nshinja buriya murumuna wanjye ndamwumva uburyo yambwiye kind of harassment. So kandi turi abantu turi nk'umuryango umwe ntabwo twakwiye kuba turi kurebana muri ubwo buryo. So next time nimba hari ikibazo banza umpamagare umbwire nanjye mbwire umuvandimwe twicare tubiganireho turebe uko tuza guhuza igisubizo ariko kuza kubigendamo gutya ntabwo byangiza. Atekereza nta kibazo reka twibaze umuntu abagira ngo agire amenye umuvandimwe we dukomeje amashu umukecuru yagiye sha mukecuru yahoze aryamye ejo yari yavuye ihuye naniwe yararuhutse yabyutse mbwira ngo nta ngoro mu mutwe umuryango w'abantu ngo n'urugendo akomeza bijyana icyo umuntu yagira mu nzu akamusuhuza baracyaka noneho nkaza kuba mpindukira ko mbona mwicaye nkiyarurire biti. Mufashe ibyo kurya mwa basore mo. Komeza ko data yicaraga hano. Ushaka kuvuga iki? Kuki utabona? Kuki utabona ibintu bigaruka arimo kudukora? Komeza kubirenza amaso. Soko ntabibona da uragira ngo bigaruka komeze yice karira mwicariye amucunda yikoba umwana ntashyira uturasoka umubiri nunageze naho kumuca inyuma. Mama se yumubwiye iki irire wowe ntakintu bikubwiye ko ntakintu bikubwiye se irire ako se muzahora muri ayo amakisi ntabwo mushobora gukora ngiye reka nkubwire dutuje gute ngiye nahereye kera cyane babwira uburyo kiriya kigabo ngo nticyabigaruka gifite ibintu by'ubuhehesi kirirwa gica mushiki wanjye inyuma mwese mwanga kubyumva ubu ngubu murimo murabibona ndabikubwiye nta kintu ushaka kubikoraho uri umuraho mutuze dutuze kugeza ryari ibindi bimenyetso se mama segaraje ntabwo wabonye amafoto mafoto ntiwayabonye Yesu wese sinigireyo ninjoro nkaza ngo tujyane gakeye yango tugire gutenguke twaje mu rugo rw'umukobwa wawe Вот, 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 вот
None se bizo kugukunza kwanze kusobanura mu cyumba. Ndize nkugukurikira nta kwanze kusobanura mu cyumba. Ubundi zuri usobanura se ni? Eh, ntabwo uri kubyumva, nandi kuvuga uri mutumva se. Elas tu eni muzi. Eh, nani muzi. Ah, kumbe. Nikire usumaze uhina. Ujya kuryamana n'abakobwa utabishyura bakaza biyorobekanyije ngo bayo bye sinzi kumbi zubona ni kariya gakobwa kaje kwishyuza mu rugo kaza kavuga ngo kayobye wigira nkaho nta naho ubuzi mutaziranye ngo njye njya kwishyura njye njya kugura abakobwa none kariya cunge ne none yaje se yaje ntabwo yaje umva bungu bite kuri ishora kugira ngo ntabwo mwanjye kariya nkubita nkubita bikure mu kanwa nkubita Ufite ufite nibyo uri gushinja kigira utandukirego cyangwa se imiryango irafungwa n'imba wakomeza wakomeza